utwaye hano witwa nde harya ngo witwa nde mugi ara uratekereza na uratekereza bora kuri mwe mwasa kwisa abantu babandi tubabarira nawe tuzongera eh tubabarira nawe tuzongera tabaye bagatuzongera na soni ibintu by'abakobwa niko ko gishaka kugira umwana kirara iki ni nafunzwe afunguwe ine yaje kufungurwa asanga wo yitaga umugore we urumva afa no kwa yaramutende akahita ajyagereza shaka kubinda umugore arayisigaranye agasanga umugore abaye ndaye kugeza n'ubu ni ndaye yigurisha nyine abavandimwe babyi nda bitinda niko bigenda bikura usakende pemu umujyane ku ngufu ndetse niyango uzamfate ku ngufu umujyane kumuvuza bwo ni ngombwa agomba gukira n'ibyo abakobwa bamuhaye isomo buriye ntazabisubira ikintu kinera ubwo barero nshobora gusanga ari ningeso yo wenda oya kuko rage Kigali haba ibishuko byinshi rage azi Kigali abona ibyuki wenda agira ngo abaturage nibazi kwikoraho wamukozeho neza kwasanga nabyo ari mu byamushutse nk'ibirimo ako nyine sha imana imfashe itaba ringeso uko iba ringeso nabo barape oya ntabwo ari ingeso buriye ntabwo ari ingeso urumva uko umugore bakundanaga kubera ko afite amafaranga ayabuze atangira kumugirira nabi aha ndika pe kubyizera gusa ntacyo ubwo kwa gatanu nyine tuzaza kwa muzagende muze kwa muganga nyine babagira inama bamuhe n'imiti niko bigomba kumera pe nibyo byari binzanye nange sanga abana nibwo nari nkiva ku kazi nta kibazo kandi murakoze yego yego umusuhurize ndamusuhuza mva bari umbwire kera gitipe ura mutepe s'umusazi umva arenze kwa n'umusazi uri kubera ko aguze utuntu tutubyeri tungahe ngo dutahane Sumusazi. Yari yagukundire. Akunda mibiki. Yaranze. Yeregura icyuki. Kwasangira ibyo bigaragaza kwanze. Yose ko murahitumbishije. Cyuri karabaye. Nimeze bite. Tanira amazi mwana ni mwere. Niko musore wa. Yamuzani amazi manje. Ndaje. Kagasore kanize gabaye. Sha ntumbaze ukuyibonye ni kuranye mbibonye. Ahubwo natubwire. Byagenze bite? Tegeze gute se? Wowe natubwire impamvu yababaye. Wabaye iki mu? Mugisha wa mwana yigeze gusanga ngo bari gukina umva niki cyatuma urakara ego nese byagenze gute umva kugira rero Jordan urahanga nawe ntashobotse mwe na rimwe mwereka inzira ya nyayo ati wapi karaka ukabona kuriya kananiye wabo nakarara kirirwa hano kuba mu cyodo giza saa 12 cyatugiye kuryama nibwo gataha sibyo wende abari kumuganiriza pe ariko yakagombye kuza agatakare bakigaragura bakiyanduza ngaho buri munota mba ndikomeza ngaho mbwire babona izino koko zimesa buri kaya nasuvamo mba rero mbwire nawe babona nabivamo koko rero umunsi umwe rindira nkubwirize umunsi umwe nsange barimo barakina barimo barasakuriza abantu ukubizi ni gutema hano njye nyine aya mazi yose atuyemo hano ni ngiye bamo bateje akavuyo
nanjye nyine birambyutse naniruhukiye nsanga bari gukira ibintu bidafite hepfo na ruguru biyanduje ndavuga ati si ibiki niko kumutonganya umva umwunga yararira ararira ararira ngira ubwoba ndabatse uyu mwana niko urajyarira wateyari kararira agaceceka wakora iki se kindi ngaho ishako nabonye bakundanye nyine uzaje ubaha amasaha yo gukina ibyo rango byanze nanze ko arakarara usuko yamwigisha uburara yewe karakara nuko nasanze arakana keze kito nyine umaze kubona kangahe se ngenda kazi kubirirwana ubusitori budafite hepfo na ruguru basese iyo baza bakareba televiziyo bikarangira mubirwa bi hano bahanduza mba nkubura umunota kundi eh man reka nkubwire Yes, na be vamos pe. Wapi. Kaka na karara. Nono ko si warakirukanye se. Narakirukanye. Nasirukanye nazajya yirukana nande. Oya azashaka. Ugiye udahari azajya bari kunye nande. Azashaka undi kwako urabise ko nakuze wange giye kuza. Sibyo. Nasa bazajya yirirwa bari kunye. Ako amugira imwe sibyo. Ura mwana ukajya umukubwira gataha kare aho utamwirukanye burundu. Ibyo byo nabikora ko nawe azisubireho ntakamfunisha. Numva cyo nta bintu byo kwiyanduza. Sinabikubujije ubundi. Ibintu byo kumera nka mayibobo. Wakwishimira ko umwana wamera nka mayibobo. Nuko nyine abana bamera. Barigaragura, bariyanduza, mbese umuntu yabigenza gute. Gusa nyine buri gihe ni uguhora umubwira, umwigisha nyine isura, nta kindi. Nzagerageza ako nari nakandakaza nakandushe pe sibyo ukandushe nore yarakaye yarakaye nze mwigice ajye kugura biswi yeko yarakaye wewe n'ibiceri byawe wagiye umuhi note umwana ibiceri umuhi note cyangwa umuhi ibiceri sibyo arashaka inoti wimuhi ibiceri cyangwa kirarokotse cyane yarakaye ndamwihorera sibyo ushinyu ushize arongera akavuka ntabwo njya mwinginga cyane njye nguye twiyongeshe rise byo okay mbwire urashaka iki mureke umushinyu nushira arasubira ku murongo uramwinginga se n'umugabo wawe umushinyu nushira arongera kuki ngaho ndebera nimba ari kumuhungu wawe ameze shama simbizi pe nyine ufite ikihe kibazo kuko yarakaye akumvisha ibyabaye nijoro cyangwa ntabwo wigeze ubyitaho nabyumvise mwana nabyumvise kabisa ayo umuntu nabikubwiye ngira imipango myinshi cyane nzira zanjye zirenze igihumbi urabizi oya ngende kwibaza none ubu ngubu uretse ko wenda ngina namwihishe ataza guhita bimbaza ngo ko numvishe umuntu uri gukorora umukoro rukorora nugomba gutekinika n'iki ni gikize uwo nyine sinye nge nyine ugomba gutekinika nayo gutekinika uwo wabigenza gute wakurikitse kandi wowe ubwenge ndabizi neza ashaka yabyumviye mu kora kera mara korora byagenze gute wakoze iki wakoze iki ko nta kintu ugeza mbaza nta kintu kubaza nta kintu arambaza Resiko nange namwishaga nabona ngiye tugiye guhura nkaheta ni komerezaho komerezaho kandi urimo uragwiza amanota gute se urimo uragwiza amanota urumva ngomba kugushimira nyuma siko bimeze nzagushimira ngiye mbyumva rwose nago ndi kubyumva nawe uri kubyumva oya ngiye ngicyo nshaka ubundi ari he yagiye ko nari kumubona hakirije amuvuze ngo uryumvise fite inzira zirenze ibihumbi n'ibihumbi nyine mbwira nsobanurira ibihumbi by'ibyo bihumbi gihe ntabwo cyakubyumva icyo nshaka ukabigenje se nyine namubwiye ati muze katwe dutambagira nawe abarangiye ati ngo numva nshaka kurwagwa uri kumva turagenda turatigita tuse muri Kigali wabona urwarwo kubizi wowe kubizi nyine bite n'injuga nshaka kumufatiramo ngomba kwemera tukajya kurushakisha nubwo nziko ruta hari nyine gusa namubwiye ati tugende turushake turarubuze turagaruka arangate se kumfita agatima nati rero ntabwo rwemewe niba nagufashe byaba bibi cyane nati rero ntabwo apfa kurubona fata iki gihumbi basugende umwe kabyeri
nuko nagenje gahunda kudaseka se no no nagari hano ntabwo ari hano yagiye nyine kwikona yagiye kwiyakira umva ndikabwiye mfite nibumbi bitanu nabimuha ariko akaza yasinze namenye ariko kugumba no kunchimira ejo bundi nanze gukuraburiza turi mwaramu turi muri salon wiza manota umva manota iki ndamubesha ako uribuka ibintu wankore turi hari ugafata telefone ya pasteur yanjye nuko pasteur yangiri namundi naje mvuga ati mbivuyemo none ngiye naye nagiye ndavuga ati gura byimenye kwa nyumvishe la kare gukorora ubwo nakiri ubwo bivuyemo agusuza mu buyobe tubisa mu buyobe oyi ibyo tubyure nago ngira laki iwe ikibazo cye yabimenye cyane agwa bimenye nakarabimenye babigenje gute nyine amubwiye ibiki byatumye nyine akomeje mu technique bamubwiye gute nyine namwe kare wowe kandi nyiri ukorora ahubwo igi cyaye kwabanye abanyabyaha murarenda akubona yitanyira umukororo akubona umukororo kandi ariko mvarikambwire ibyo bintu byo kuri kunshiramo rwose ndikambwize ukuri ibyo bintu kunshiramo nago sinzi ko nabishobora rwose nago nabishobora ibintu byo kwikoroza urumva ko none naba ndi kubeshya byanyabyo ari mu nchingano za kandi ngene nabigwariye ngo wuje ubeshya ngiye kintu nazakora nuko kuvamo nicekekere ariko none nanjye niko none nangire acting oya rwose ibyo sinabikwemerera naba nkubeshya rwose sinabishobora rwose tangira gahunda neza niko yemeza ahubwo ngiye mbwira ura mwana turamukorera iki yankurura kigiye kutura bo igiye gukuraburiza nako turankurura se ntabwo ndaburiza ahubwo rakutse bigenze gute se Ose bibinini si bya binini nari nasigaje tugomba kwimuha aho nyine ibi binini ariko ntago sikureba ibi binini byararangiye ariko kereka birangira hehe abavandimwe babi abavandimwe babi umwana muto mufata nabi ntimuziko gato gakura abavandimwe babiri